havuzwe ibintu byinshi, ntabwo ndibuze kujya kuri case by case. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Koko, hano tugira space z'ubwoko burenga bune. Kuva ku muntu wa mbere ya wavuze, kugera ku muntu wa nyuma uvuze. Nategereje kumva niba hari indi space itari yo ngiyo ya advocacy cyangwa y'ubuvugizi yabiyo natumiyemo abantu cyangwa indi yagize ikibazo cyangwa n'abana nakorewe amakosa. Nyuma yo kumva ibyo, nari nategereje ko ndivuga ijambo rimwe bwari ubusabe. Nari gusaba ibintu bibiri, mwe mwansabye kimwe, ariko njye nari kubasaba ibintu bibiri. Mwansabye kureka gukora advocacy cyangwa kureka gukora ubuvugizi. Sinzabukora ukundi, ntabwo nzongera kubikora. Uwo nakomerekeje muri ubwo buvugizi, I'm sorry, kuko numvise ariho honyine havuye ikibazo no kujyana no gutana mu matwi n'uburyo bw'ubuvugizi. Ntabwo nzongera gukora ubuvugizi ukundi. De, I'm sorry, ntabwo nzongera kubukora. Sinzi nk'uriya mwana uri muri Inese wari umaze imyaka ibiri yarabuze Minerva amasaka agiye kurangiza kaminuza, yaringiye muri iyo DM ngakora iyo space hano, umuntu w'umumama akamufata aya masaha umwana akaba agiye kurangiza kaminuza amukorera buri kimwe, ariko agera kurya nakomoka agatamo. Meserame, wowe uri kubyumva? Agiye kurangiza kaminuza. Yego, dufata ndimo kumwumva. Ntabwo uri kunyumva wiriso? Mumanure agaruke. Mbese ntabwo uri kumva Godfather, manuka wongere ugaruke. Abantu muri kumva Godfather, mubishyire muri comment turebe. Nubwo byabicika ariko mukamwumva, space maze umwanya munini, birashoboka ko ariyo mpamvu kandi bikanze nsohoke ngaruke. Reka ngende ngaruke. Nta kibazo. Mu gihe turimo kumva Godfather, arimo aravuga ati mumbabarire niba hari umuntu nababaje wese. Ikindi cya kabiri, ku muntu yabaje wese amusabye amazi, ikindi cya kabiri, ibintu bya advocacy arimo aravuga ko agiye kubivamo. Ariko nanone ntago bivuze ko ntago nababwiye ngo nkuko natangiye space ndi kubabwira, nabwiraga ngo ntabwo yabikoze bibi ijana ku ijana. Aragarutse, reka tumwumve. Okay, welcome back. Ubundi kumvikana wiri sobora mwumva? Ya, ubu ndi kumwumva. Okay, so navugaga ku bantu batabari kunyumva, navugaga niba ntanubwo ari niba izo iyi myaka ishize nkora iyo advocacy, bikaba byagaragaye ko hari benshi bababaye byanakomerekeje kurushaho byakijije. Nkuko mwabisabye ndagihagaritse burundu ku bantu bose, ntagiye muri detaye. Ku bantu bose nagiranye nabo amakimbirane kubera advocacy, mbasabye imbabazi. Impamvu ngarutse kuri advocacy nuko ariyo yonyine numvishe yazanye ibibazo, n'izo space zikazana ibibazo, ntizizongera kubaho ukundi. Ntabwo ahangaha ari mu rukiko, ariko ku rundi ruhande aha ni mu rukiko. Kubera iyo mpamvu tugira icyo bita kuva kera mu muco nyarwanda, hari icyo bita gacaca. Ntabwo ari gacaca y'ejo bundi mwabonye, hari gacaca yabagaho abantu bakicara bagafata umuntu bakamwicaza. Nibyo mwakoze, that's why ntagombaga kubasuzugura. So ibintu byavuzwe byose kuva ku muntu wa mbere kugeza ku uyu nguyu w'ejo bundi, uwo nababaje muri ibi bintu bya advocacy, musabye imbabazi, ntabwo nzongera kubikora ukundi. Nakiriye mesaje nyinshi abantu banyandikira bambwira ngo no, ibyo ukora komeza ubikore, benshi cyane kiretse ndamusaba Imana isaha, ariko ntimwazamutse ngo mubivuge, kandi ntabwo ntekereza ko ari bimye mike. Turagendera ku byo abavuze bavuze, bose banenze, ntabwo ndi ikigenge. Ibi bintu bya advocacy mwene gihanga ndabiretse, izuba riva, ntabwo nzongera na rimwe. Ntabwo ugomba kubireka bro, kanilo mito, ntabwo ugomba kubireka. Wareka nkavuga. So rero yesu wateguye ispesi wateguye maybe mwari mufite uburakari, ariyo mpamvu ntaribuze gukora kompleni, kuko mwazamuye abantu bamwe side imwe gusa inenga, kandi hano bavuga ngo ni warning. Ubwo niko byagombaga kugenda,
niyo mpamvu itigeze bindakaza. Abantu bose nta muntu n'umwe n'uwazamukaga mwinshi abenshi mwabari mu vinzi. Ntekereza ko mwashaka kugira ngo mutambutse ubutumwa. It's okay. Nize. Ndiho kubera iyo audience, ndi kumwe kubera kundi, ndahangaha kubera mwe. Ntabwo nabyuka mu gitondo ngo nze ahangaha buri muntu nze nkomeze space. So ntabwo ndi bwibande mu magambo rero, nta nubwo ndi buvuge byinshi. Uwo nababaje ambabarire, uwo nakomerekeje ambabarire. Ntabwo nakoze izi advocacy nakoze sinazishurwaga. Niba narazikoze nabi nkuko mwabimbwiye, basabye imbabazi, sinzongera kuzikora ukundi. Nzakora space zindi zisanzwe. Ariko ndifuza ngo mbere y'uko urangiza space uhereze abantu ijambo. Inde nande ba ndavuga ngo uhereze abantu ijambo, eni abushaka abo uza kwemera. Yego. Mukumva? Yego. Mwasabye ko space za advocacy zibangama cyane. Ndifuza ko uzamura abantu especially abo ngabo ba victime. Noneho iki ni kintu nje nikifuzo ngo hayi mbere y'uko mva muri space. Ese space zindi zisanzwe zitari za advocacy nkora muri iyi community nazo zirababangamira? Nuzamura abantu bakumva nabo zibangamira, nazo ndazireka. Sida turi kumvikana? Nibumva na space zisanzwe zindi zitari izo z'ubuvugizi dukora rikarangira zibaye ikibazo, space zisanzwe zindi nazo zikaba zitera ikibazo, ndavangana nabo mbemereye ko sinzongera kuzikora ukundi. Ntabwo ndi uburozi muri community, ntabwo ndi ikibazo muri community. Nicyo nibwo busabe ndi kugusaba before I left. Okay, urakoze Godfather. Sinzi niba wari usoje. Nasoje. Ikintu nkurikijeho rero, hano turi 2009 by'indyarya ntibivanyemo indyarya zimwe zijya za mbere. Indyarya mbi cyane, indyarya zivuga ibije mu mutwe bitewe na okazi yo turimo. Hari umusore ubivuze neza aho ati baramenasije bakora iki byose, ariko njye nta ibyo ngibyo ndabyirengagije, ndagira ngo mvuge yuko muri indyarya twese turi indyarya mbi cyane. Niryo somo rya mbere nize muri ino mihanda kera cyane, narigize kuva kera. Uburyarya bwa mbere, abenshi muri mwe harongewe shita ba Godfather ibyo avuze, niyageza gutera n'ibyo byose. Ino mihanda nibaye mu gihe kirekire gihagije kugira ngo menye neza uburyo we react bitewe na moment yariyo. Ni ukuvuga ngo when is convenient, it's easy to gang up ku muntu umwe amakosa, ibyo biramureba arabizi. Ubwo nawe arumva ni umuntu w'umugabo nyine, arabyumva ibyo bavuze, nawe ubwo afite ikeka, niba nta bwenge afite, nimba ufite ubwenge ubwo arabyumva ibyo bavuze, barabyumva. Ariko hano hari indyarya mbi, abantu ba mbere bazaza bakigira nkaho ibyo bavuga ari ukuri n'ibyo byose. Aravuze ati ibyabere muri space icyo gihe narabyibukaga, cyo ntago twari duhari, kuko ibyo yari yavuze yatazi umuntu umucalenjinga, ntago twari kubyemera. At least twakunda space ya kabiri tomorrow, wenda abo bantu babiri twabazana uko ari babiri bakajya hanga bashaka kuvuga ibintu, tukaza gusanga ibyo yavuze nguwo n'ahantu bihure n'ukuri. So mureke twirinde uburyarya. Hari ibintu tumaze iminsi twumva bibera muri ino mihanda, abantu benshi babitwitinze, ba Fabrice abandi bose hirya no hino, abantu bamwe basira abandi bita abandi ibiki byose ngo ntago ari ibiki, abandi bavuga ibiki byose. Mwaracecetse, muratuza, muraceceka, nta kintu kimwe mwavuze. So there's this guy, his name is Godfather. Hari ibyo yakoze by'ubuvugizi, yafashije abantu bamwe na bamwe, hari n'abo yamenashije. Ariko kubera ko today space ivuga yuko ngo turatanga warning ku bita Godfather, uyu munsi turahagurutse nabo bamenashije abantu bari kumwe, bishyize kuri side y'abere, bigira nkaho ibyo bitabareba, bishyira kuri side yuko
Godfather ibintu byose bikoze ari wenyine iyo izo space zose ntago mwazitabiri simwemo hari ntago mwatangaga ibitekerezo simwabigize gute nabaje uyu munsi ejo ushaka kuwasanga kwa Godfather teguye space bakaza bakangira bakavuga ukabitegereza ukumirwa ukabati so ni babanzwe turi kumwe nimugoroba ijoro ryahise wende salimo araseka reka guseka mane Ramek reka ejo bategura spacing space of warning Ramek uzabureba ibyo nta kibazo kirimo ariko icyo nshaka kukubwira abantu benshi bari muri izi space guhera mu kwezi kwa mbere kutaki ya mbere z'ukwezi kwa mbere bavuga abantu benshi batandukanye iyo ibintu script flipping zikajya ku indi side bigira nkaho so reka mbaze mwene Karangwa yavuze ngo ama video ngo bayashyize hanze n'ibyo byose nase mwene Karangwa murahakana ko ayo ma video wenda atabayeho cyangwa ikibazo ufite nuko umuntu mwari mwatangiranye yaje kugutabaza ngo umuvugire icyo gihe kandi inshuti yawe ibyo bintu wenda yabigezemo uruhare kugira ngo ibyo bintu byabaye bijye hanze ese mwene Karangwa urimo uravuga ko ibyo bintu bitabayeho cyangwa byabayeho so nimba ibyo bintu wenda utarimo kuvuga ati ibi bintu hari wavuze ati yampaye ibintu muri DM avuga ko ari sexual harassment ubwo nindi diri kuko I don't support n'ahubwo I don't condone ibintu bya sexual harassment ariko nimbuje ukavuga ngo muri kuri space muri bavugana n'umuntu muri mu musakoza akakubwira ati ngo ibyo ntago nabibonye akavuga ati ngo mbikohereze akabikohereza uyu munsi kwaza muri pretext under pretext yuko ngo yakoje ngo ni sexual harassment icyo kiganiro sinari impari sinagikurikiye ariko I suspect yuko yabikohereje kuko wenda wari wasabye cyangwa abantu benshi bavuze yuko ushaka kubibona muri DM ariko uyu munsi uflipping the script uvuze yuko ngo yakoheje ngo kuko ari pervert Godfather fuck you bro fuck you urumva isomo rivana hangaha ubwo wenda nuko bimeze ariko ku rundi ruhande kuza ukigira indyarya ngo kubera ko today ngo space ivuga gutyo time will tell harwaje hano mu muhijambo aravuga ahora n'umusubisha akanacice kagira umuchallenging ahora n'umuchallenging n'umwe uwo ngo nawe mumaze iminsi abanze kumuchallenging uyu munsi bamaze iminsi aribo barimo kumukoma biteye ubwoba ikintu rero nshaka kuvuga twese turi indyarya we only speak when it's convenient when bitari convenient turaceceka flip flop flip flop nimba turi consistent tukamagana ikibi iyi space yari kuba yakozwe 2 weeks ago abo ngabo bose bavuze haraba muri Canada baje bati ngo bara ngo kanaka ngo baramubeshyeye ngo bavuze ngo ibintu by'ikingo by'abapfungo mu rugo n'ibiki byose agahagara gutya akisiga insenda akavuga uburyo ibyo byose ngari ibinyoma ese uhera ku cyuvuga ko icyo kintu ari ikinyoma wakoze due diligence basi wewe ukora research little bit ikinyoma urakibona so icyo nshaka kuvuga rero ndimo gusoza twemere yuko twese uko turi hano turi indyarya ibyo Godfather yakoze twamuhaye umurindi hari abavuga ngo abantu ngo baje ngo bumva yuko ngo abandi bavuga kurusha abandi umunsi twese ko dufite account zacu twazifunguye tugashyira email zacu na password ni iki kubaza kuvuga why